Inna lahi maswabirina. Biravuze ngo Imana ibana n'abihangana. Abatihanganira juku. Hapi kabisa. Uramenze ko kera abahanzi bose bafite akazina k'ikinyamaswa. Kumva ngo Diamond ngo ndi Simba. Kumva ngo njye ngo ndi The Ben ndi Tiger. Hari abandi bitwaga ngo baki ngo ngumba y'ingwe ba diplomate bande bose. Melody ikinyamaswa ni iyi. Twabazijiye roki. Nyamaswa nzi yoroye n'imbwa. Niyo bagiye kuvuga abantu babayeho ku isi nk'icumi bari influential cyane kurusha abandi, bavuze ibintu nyine byijyana cyane kurusha abandi bose. Muhammad azi imbere ya Yesu, njyewe ariko bivuga ariko ndunemera Yesu, ariko nyine Muhammad nyenda nibasho babyita nk'iki gutoraza. Usko mutipe ngo ari umwirabura ateyazana ya mbere. Ari umwirabura. Ariko Afurika yabereye ibintu bikomeye. Ngo n'ibisigisigi by'umuntu wa mbere byavumbuwe muri Afurika bwa mbere. Uvuga ni isi batetse umuceri. Ntibatetse umuceri. Ndi. Kuki uba wicaye wajya wazuruka. Abadukuriye iki cyiza bise ko ndi hagati y'ibisambo. Nka Yesu ku musaraba. Ari kumva. Don't choose live. Ari nako mugenzi wanjye Irene muri Ndabi anyakirira umutumirwa ukurikiyeho wamwakiriye tunagana ku bitakano k'isuku ku musozo babarira umwakire ari gusari ari gusari wowe usari Allah akbar mumubarire kugira ngo ndebe nimba pita ko aho ngarisa n'ubwambere n'ababonye imwe y'umutuku y'umutuku n'ubwambere n'abanyibonye Ese ni wajambe ko teje umutuku. Wa hamatuno kuba ware kwambara uwo mwambaro no kuba wabayo. Okay. Ni ibintu bibiri bitandukanye. Ni ibintu bibiri bitandukanye. Uyu munsi abakurikiye neza ku munsi w'Abayisilamu ari umunsi udasanzwe. Yego no kuba Kristu cyangwa se no kubandi basenga mu buryo butandukanye cyane cyane abakirisitu bajya mu masinagogi atandukanye bajya guterana ariko Abayisilamu wari udasanzwe ko bana ugize umunsi mukuru. Uyu munsi rero nanone munyemerere nakire mu myambaro ihambaye mu buryo bwa Kisilamu uwitwa Kimomo Kirabiranya n'andi mazina menshi yita akitwa Rocky wamaze kugera hano yambaye nk'abajanjawidi iba mbere. Komera cyane Zurufa. Inna lahi maswabirina. Biravuze ngo Imana ibana n'abihangana. Abatihanganira juku. Hapi kabisa. Aho ibyo biri muri surati ya karindwi. Abankurikiye barabizi. Umva umufezi w'umuryogo. Efo. Ariko Isilamu buriya ndayemera. Yego. Isilamu ndayemera. Ngira amadini nk'atanu nemera. Harimo Isilamu. ADPR. Ujye uvuga icyo wemerera. Isilamu. Icyo wemera ni iki? Idini riri influential kurusha andi madini yose yabayeho mu kwisi. Ni ukuvuga ngo buriya iyo bagiye kureba idini rifite abayoboke benshi ni Isilamu ku isi. Niyo bagiye kuvuga buriya abantu babayeho ku isi nk'icumi bari influential cyane kurusha abandi, bavuze ibintu nyine byijyana cyane kurusha abandi bose. Muhammad azi imbere ya Yesu, njyewe ariko bivuga ariko ndunemera Yesu, ariko nyine Muhammad nyenda nibasho. Ugasanga noneho abantu bari kubatondeka Napoleon azayi nk'uwa gatatu ahita abakurikira. Napoleon Bonaparte. Kubera utumanyeri buriya bari abatipe baragiye bavumbura uburyo bw'imirwanire n'intambara, kandi uyu munsi intambara zihoraho kuva yapfa zihoraho zihora ariko yagiye avumbura utuntu nk'utwo ngutwo. Aba yaravumbuye ibintu bikabangamira. Udutekinike tw'imirwanire tugiye dutandukanye. Ariko nyine Muhammad iyo bigiye urabona Yesu turamwemera cyane muri Afurika, Yesu niwe uza mbere, ariko iyo bagiye mu bantu nyine bari influential cyane nyine mubyumva. Muhammad azi imbere ya Yesu. Buriya Yesu Muhammad ni umustari kurusha Yesu cyane mu kuinfluence abantu, ariko uzi ko Muhammad abantu b'Imana nambara igisasa akaza akahita bisoza. Nanone ngira ngo ushobora no gusanga ari ibihugu bike n'abantu n'ubwinshi, ariko no ku bwinshi abasilamu ni benshi cyane. Bigendera politiki yabyo igendera ku mahame ya gikristo, ariko ibyo politiki yabyo igendera ku mahame ya kiisilamu ni byinshi. Kandi ikindi kintu nanabonye ngendeye kuri experience ngewe n'abandi bose nabonye, dushyize umupasiteri urenze hano ntemera Imana, nshyize umupasiteri hano ashyira n'umushehe hano, buri umwe agafata ku ruhande undi agafata bibiliya, bakavuga ngo sinemera Imana n'imwe, nawe nta n'imwe wemera mu
dukonvenke tuyoboka amadini yanyu byarangira no mu pasteur sheha mu convince akabatwara cyane nabo cyo bona mu biryo gukora akantu butaye muri gukabiruva guko ikibazo kibajya muri sira noneho na pasteur na ubu babatwara kandi ibintu byari rumva byibura umuntu wabo aba pasteur bigaragaje ngo byari nta kintu cyari kirimo abo muzi I'm not going to be able to do it. Iryo byasabara ko inzira Imana bari urisobanura. Iyo udafite wuzu ngo ubufite ijanaba. Ijanaba ubwo ni nk'umwanda. Ubwo se ntabwo ari wa mwanda ariko usanzwe. Ni wa mwanda nyine. Rero kandi ubwo ufite ijanaba ryari. Abantu bari muri comment baza kukubwira. Ijanaba ngo rinateye isoni. Warabivuze umunsi mwahuriye. Ndahura nawe by'umwihariko. Bose ni ibisanzwe. Nta mukobwa turahura byayo ndibyo kuvuga ngo yenda ngo muri babiri. Ngo muri chambre noire. Iki ni iki wapika. Ariko iyo bibaho wari kugera ikirenge mu cya Kenisoro. Nibyo ntago beshya. Kenisoro hakorera ibiki? Bashyireho ifoto yewe. Bari abadadi badusanze mu kazi twarabaye abadadi kera. Babasanze mwarabaye abadadi kera. Bashyiraho ifoto ya Keni rwose. Ukareba ukuntu bimeze. Muraho iriya foto ntiyakubera roke. Wabibonye ifoto Kenisoro ya posting. Kuri Father's Day. Ateruye akabe. Ariko ibintu byaba Father's Day mujye mubyitondera. Ahubwo yari agiye guha indabo umugore we Torres iyo ngiyo niyo navugaga. Baracyakoze Keni bamurika n'igitsina cy'umwana nari ndiwe. Bamurika igitsina? Bamurika igitsina cy'umwana. Hakoresheje iki? Oya bya bindi byo kuvuga madamu. Madamu urumva? Niwe umenye igitsina cy'umwana mbere. Yego. Rero ukuntu utegura agasiripurize nakorora agatumira dadati uyu munsi. Urakata ke kusangamo igitsina cy'umwana. Bakimurika none impari tumenya ko igitsina cy'umwana. Twari duturanye nawe twari duturanye. Yego. Ahandi muri karitsi. Wasanze ari igiki? Nimba dada atarakivugira se nge ninde kukivuga. Ariko ni igitsina cyiza abapapa benshi bakunda ubwo wacyumvishije. Cy'abahungu. Oya. Ubwo ni iki n'umukobwa nyine. Abapapa n'abakobwa babo bari inshuti cyane. Eh. Ariko nyine igitsina nyine Kenya yabyaye ntago nange nyise. Agwa kivuga wowe ibangugira ibangugira Yesu ukomoza ku bintu by'igihe Yesu yavukiye Yesu avuka nago nari impaye iby'igihe Muhammad yavukiye ugeze ubikomozaho nago nabikomoje ariko nyine Muhammad we yaravutse Muhammad ni wavuba cyane Yesu ngo ni umwana kuri Muhammad n'ubundi ngo Muhammad aruta Yesu oya uyu muntu yarimo atubwiye oya inde subi kubeshya rumaga nah umupfumu ni muvuze nuko ari umuntu uzwe Muhammad ingaruta Yesu oya Yesu ni wakira umwana kuri Muhammad oya ndi nuheje ubundi bari yeranye imana n'abantu umwana Muhammad ni uheje ubundi cyane Muhammad ngo yavutse hagati ya za 50 mu myaka 570 umva se kugira ngo nkuruhure utarajya kure kugira ngo nkuruhure utarajya kure Muhammad muri Korowani ye igitabo cyahumetswe n'Imana ibintu nawe yagiye avuga abayisilamu bemera witwa Isa ariwe Yesu nawe yamuvuze kubyo nawe yamuvuze nyine ko bamwemera nk'intumwa batamwemera nk'umwana w'Imana ariko urumva kamuzi icya kabiri Yesu avuka nubwo batangiye kubara nibyo ko we hari imibare yavuze avuka ego nyuma y'ivuka rya Yesu icyo gihe Imana ibabiye ino karandire y'uyu munsi na Muhammad yakoreshaga ntagara avuka Imana ni apfa Eke apfa mana gari bavuga avange Jésus-Christ bazanye baraneza wa murara na nyuma avuka iriya mibare yose ubona rero ni nyuma y'urupfu rwa Yesu nibwo ubukristo bwamenyekanye nyine nibiki byose ibyivuka rya namuno ruzinga ravutse byari nibanga bari kumuhisha
uziko nyine bamuhisha kaza ari umuntu mukora ari hano muri Afrika ngo twasobanuraga icyo bagiye kubara biriya biboro ari we biboro bya Yesu bibara amaze gupfa nyine yaragiye mu ijuru nibwo babibara turago bibara nyuma y'igenda rya Yesu ntago bibara ngo avuka wapi bavuka sinende ngo nyine Muhammad yaje nyuma Muhammad ni nyuma ntarubwo ari nyuma ya gato yaho gato nyuma cyane cyane nyine tuhashigiye kinini cyane Muhammad ni weje ubundi mane kubera ko Islam yaje ubukristo bumaze igihe kinini cyane ariko pana gito kinini cyane cyane kugubara kubwira bati n'umuntu wateye bajya bita usari babita nk'iki gutoraza gutoraza usko mutipe ngo ari umwira abateye azana ya mbere ero mwira ko Afrika bereye ibintu bikomeye ngo nibisigisigi by'umuntu wa mbere byavumbwe muri Afrika bwa mbere umuntu wa mbere avumbwe muri Afrika Afrika ni ibintu bya danger umagaburana baraza kuvuguta n'ingingo wavumbye umuceri uyu munsi ari ikintu bita umuceri ndakirya kabisa niyo mpamvu ambaye gutya urumva ngiye kubera ndu umukristo kandi mba mfite mu nshingano kugira ngo abantu benshi mbagire abakristo na Yesu buraye mu makosa Yesu bamushinjaga kwicarana ngo nabasinzi nabantu banyabyaha nibyo bintu buraye abafarisayo babaheza ngo ni bamushinjaga kuko bo abafarisayo ngo no kumyenda bagendaga handitse amategeko amwe ya Mose nyine banayambaye no mugahanga bavuga ati twebwe ariko Imana ni iyi n'amategeko naye nyine bakabya byagakabyo rero Yesu we bari abafarisayo bamwishe bamushinjaga ngo uriya muntu wicarana n'abasinzi usangira nabo kwa kundi ushobora kumbona nawe ndatuvuga urugero nka Peter na Irene ukavuga ati uko wicarana n'abasinzi rero Yesu biri mu bintu bamushinjaga ariyo mpamvu rero urangira rimwe na rimwe njya nyuzamo ngo uhagarare ubayoboye rimwe na rimwe njya nyuzamo ngo bakore umusinzi muko uvuga ni isi batetse umuceri ntibatetse umuceri ndi kuki uba wicaye wajya wazuruka abadukuriye iki kiza bizi ko ndi hagati y'ibisambo nka Yesu ku musaraba urikumva navuga ni kanitere bagakanzu ngende nisangira umuceri n'abasilamu twiganire kuri korowani ariko nanjye nzi kugendanaga mu tuntu two muri ADPR twa bibiliya wabona hari abo mpinduye nk'abazana ariko nta yindi gahunda mpafite nyine murabizi sibyo umurimo wa Kristo cyane ariko roki harya channel yawe igeze kuba subscribers bangahe cyakubera buri kanya rero baba ngo wagira ngo sinzi nabo nabyangora ariko barenze meruka ariko benda meruka bageze ku 190 afo miliyoni iri hafi cyeretse amashyari yanyu nabakura aramuri kubakura dore niwa dropi iyo bajya kora bagasanga bagabonutse amenye rero ya kwishije umuvuno uburi guhitinga mu Buhinde no mu Bushinwa bibaho se no kuri YouTube burya bibaho nataho umunsi rokizuza abantu bagaratana kuri Instagram era postinze ngo abasenyisa ngo nabahinde barimo batarimo muhinde kabisa ngo batarimo muhinde hari abahungu nagiye mbona haryama afite nk'ibihumbi 300 mbayiruka bari kwijana nabyuka bya bindi byacu buri mu kazi tigita niki narebaho ni mugoro ngiye nk'upostinga bona babantu narushaga ibihumbi nka 200 nkabona bari kundusha nk'ibihumbi 100 kavuga uti ubukunsutse kunzwe mu bushinwa navuga ni rubanda se bigenze bite none najya kubona nkabona aho ngaho nababonye nyine uwo munsi hashize amezi abiri ariho bakiri ngira nkaba depansa nipoye oya ngiye nkunda abantu ariko banyabo nyine nzi bari real impamvu narimbi kubajije yego oya banza ukarangiza impamvu narimbi kubajije ndashaka kubaza ibintu byo gukora ibyegeranyo igitekerezo wagikuye byaje gute ngira ngo nibyegeranye banza gusora icyo kintu nkosora ahubwo kandi ndabyemera ko nkosora ngira ngo negeranye ibintu ndabitandukanye byegeranye ngo nimba ari bya ba mwana funzi na ba bahubwo no begeranye ibintu naho twe turabitandukanye mbere yuko ndere igitekerezo cyo gukora mbere yuko igitekerezo cyo gukora ibitandukanye cyavuye sinza rase ibyegeranye agasobanuye n'ibindi bintu byose uzabona ndi gukora ikintu gituma mbikora ni inzara ni amacuyi cyakoze wenda hari ukuntu mba ni gukora ibyegeranye atama n'ubutumwa bw'Imana hari aho nyine ni wowe ni wa muhamagaro ntago bari amacuyi ya muhamagaro yego iyo babonye ibintu by'Imana bajya bamenya ko ari umuhamagaro nta macuyi ndarimo ariko ubikora neza do ndi mu bantu kabisa bicara
biriya bintu nkabyumva buriya niyo navuze nibitotse Ubyumva utusinziri. Oya biguha ibitotsi urumva ari ukuntu bigustresa. Ariko Irene we ntabwo ari kubyumva. Bigustresa mu mutwe bikakunaniza ugahita utusinzira. Oya ni kwa kundi ubundi Irene kugira ngo umuntu asinzire abafite amahoro. Yego. Kandi nta mahoro y'umunyabyaha. Yego. Mba ndi kuvuga ubutumwa bwiza abanyabyaha bakagerageza kubona ku mahoro bagasinzira. Ubisobanuye neza ko kugora gasobanura urabitandukanye ko kugora gasobanura ndaje ubayobya abanyabyaha ubaha amahoro kabisa kada waronse se nimba waronse ariko nta niribi agutemo nta momara wabuze amahoro jide marakuja cyakoze nari maze igihe nahura ashaka ko nuba bitandukanye abantu badukurikira nari maze igihe kiye nahura n'ibi bisambo bibiri mu byicare hagati ya baze bagufashe reka baze bagufashe utazana ji ngo rwose baje rero ke gusa agira utuntu nikorera hari utuntu ushaka kwikorera aho ngaho ni fresh cyane gusa uretse ntabwo tugushaka hano ngo yihishe babyita muyara se inkwera n'ubundi waje se yereza pitayi ntabwo tugushaka yaparaze abantu bakureba Njye natumye Jide marakuja. N'ubundi ni iri. Iyo ni ikawa. Mere nyine si ubwo. Ako n'ubundi agasozi kataraki wanyu kada. Ariko si burasinzira iyo kawa. Ni Jide marakuja. Kafa. Cyakoze nyirangara maracyakora. Aracyari mu kazi nyirangaramo. Ikibazo ntabwo yishyura nta bicara baramu. Bino bintu ntabwo byoroshye. Mwegerane shaka mukomeze musangire iyo kawa yanyu. Asimbura barega ntabwo bazi ikintu bita guhindura kameramani bagashyira nko kuri Irene gato. Nkabere ku tuntu nkora. Oya nta kibazo. Mushyirano nta kundi nyina. Nsa. Bahe yamverope nta kundi nyine wagira ute Saba Imana se sha Tegye tuvugisha ukuri aba bahungu uru ruganda se Bahe ibahe nta kibazo nta kundi Nago bakubona ngwino yibahe nta kibazo Oya Ni fresh Jera tuzi ikintu nkumbuye kada cyayitwenge cyawe ariko se Rwanda aha umurara abahungu n'abagome n'abagome cyane ubwo iririmbe siba umukamezi wakamejeje bahita bamusibira canosha ngo iririmbe siba basiba cano arimo cyigishije abazi kwiga se Bibaze ko biriya bintu ari umuntu wansanze kuri stage arabimba ari nta yananiwe kwihanga asanga kuri stage ati wamenye ibyaha hari umugani abanyarwanda bajyaga baca ngo umwana ngo akina n'iki n'iki na meri we ngo ariko ntabwo akina n'iki n'iki ya papa we ni Museveni waciye uwo mugani yavuze ngo iki Museveni yaravuze ngo wakina n'amabere ya nyoko yakonkeje ako ntiwakina n'amantuza yaso wenda nanze kuvuga ko ndi kuri televiziyo ndiyubashye ka nta du hano bagira oya nta du bakira mu babiri live ibintu byabyanagwa bivuga ya ntabwo kajya kajya ibazo umuganiro kaciriye kuri icyo kintu kugira ndi serious to money fazo tagutse ko na pintu vugisha kuri ese indirimbo za papa cyangwa za mbere nizo yaga kuri channel yaroke Sumuzira cyari wa. Ariko iri cyano yari yangira ngo yari papa cyangwa. Yari yawe. Yari yangi kuko. Zira cyari hose. Iri cyano dutangira gukora na papa cyangwa iri cyano yari iriho. Yari ifite n'aba subscribers barenga 227 ndakeka hafi sati. Rero agwa nyumvisha ukuntu yari ye kuko nibyajyagaho byose investment yari yange.
tugiye muri details aho ibihangano byavaga kwa bari ugusebanya ariko ibintu byose byari bironaga nibyanjye Rege umuntu avuze kuri naga basebanyije Biracyari hose ziracyari w'indirimbo Oya Nagiye kubona mbona cano yivuyeho nibi byari biro bivuze cano mita nibuka cano y'abana Wo ndavuge cano y'abana buyiretse naho bivanga amasaka n'amasaka Nunese indirimbo izari nazo warazisibye Narazibuze komana yanjye Mani sinzi ikintu bano kandi byandegendeye rimwe na cano ya papa cyangwa ibyagendeye rimwe sinzi ikintu babyibye mana urabona nka babandi bibye cano zawe Ah, cyo korwo jura bwa cano ribi bijemo kabisa. Ariko abaliga nanda basuspectiza. Kuburyo nakubwira kuri cano yenche yafunguye zigenda zikagenda rimwe nize ziri kuri cano yawe. Ibyagendeye rimwe kabisa barazibuze. Na cano yange ubwo none bahita bayidemonetiza. Oya. Ubwo nagira demonetize. Api. Hari hashize icyumweru mbaye monetize. Harashize icyumweru. Nagira ibintu bya ma YouTube na Instagram byishyura. Aragubwenduririmba simaka gusibira cano. Ariko mane, yema mushaka kuduteranya ariko uriya muhungu tariteranisha. Turabateranya kaza. Aba wa kabiri. Urumva kabiri gashoka. Urumva ikintu birenze se? Nako wagiye ugira imbabazi. Ariko mane. Mu buzima bwawe bwari. Mwiza, Imana nsenga. Ntabwo inyemerera kugira umutima mubi. Ako mane rene uziko buriya nge karite ya mbere niyiziho umbajije ngo karite ya mbere wiyiziho ni iyi nukubera umuntu wangiriye naba taransinda basi yego niyo karite niyiziho ntujya wihorera nta guhora nuko imana icyo ndakize ariko indi karite bakuvugaho nuko ngo utere umwako Oya ariko tanaga rugutera umwaka karite yawe. Tanaga rugutera umwaka kuva kera mana umuntu. Urumva ariko kwa byemere. Reka gasobanura umwaka we. Nubwo agiye kuhinda inyito kuva kera. Kuva kera abantu bamenyeraga ubwoko bw'Imana bahuraga n'ibibazo. Wabyumvise. Bo nta ruhare babigize Imana ntago ikunda umuntu umenyera ubwoko bwayo. Unono unababeshyera. Ngo nta muntu we mukerero ko ingo agira amahoro. Natasubiza ubwoko bw'Imana ko wabwata kagasa. Nese n'uzu wavuze ngo gahunda nanjye kwe ngo mwakoze amahano ngo nibiki. Kigori wakiwaki. Wore kubitse. Noneho ibaze ko ibintu byafashe uwamuvuze bifata manager kuko zari manager nakubita. Yaho nyumva. Uwo muntu muzamwumvije. Bari ase saba sivire uyu. Reka bayobore nyine. Bari kicyumva mwagiye mutima. Muri kuzimisa abanyarwanda muri ibiganiro barabyumva. Barabyumva. Akoro kwa mugara ubu n'utera umwako. Oya. Ubu nanjye no kugutinya. Cyakuzirira reka nkubwize uko. Ndakubeshya n'abadukurikiye babyumve. Abantu bose uzumva bavuga ngo twagiranye ikibazo pe. Nka 99%. Nibo biba byaturutse bakoze ayo makosa bakaza bakanambeshyera nkumva nanjye hari ikintu nakora kuko hari urumva hari n'ikintu nakora rega kuko mbarusha ubwenge benshi hari n'ikintu nakora noneho bakaraburiza ariko sinye ngikora ahubwo mbwira Imana bati simare ko kuki abantu banyataka bakora ibintu nk'ibi biri mu biganza byavuze ko guhora ari ukwawe ntigendera nkikomereza akazi Imana ikayita ikora imiti yayo ntago njya nivanga mu kazi k'Imana uko ndi umwemera mana kugeza ubu udapfuye arafunze cyangwa arazimye ari n'ufunze eh umuntu wabuze urubyaro da yabako yifungishije eh yasubiri inyuma yafunze ari mu rondo udafunze yarazimye Azimana uje nibaza n'impamvu abantu batubona ngo babona ko Imana inkunda mwanditse. Nibabona impamvu bakuye kugutira. Muje umenyera bayirena ba Filipita. Ariko Imana ntagomora ko Imana inkunda. Ako nanga papa cyangwa gutetura mikomeye ngo nta muhanzi urongera gusinyisha kuva yagenda ngo nta nuzongera gusinyisha. Ari umugospel yafashe. Ngo yamufashe. Uriya mwana kaje akabicuza imizigo afite. Ari mwana raje. Emerine Penzi. Ntarubwo ari bufata Afrika gusa, arafata mpuzamahanga ibintu abagaze. Namukobwa yantego. Muracyakorana se? Ntabwo tugikorana ariko byakivandimwe ari cyo na
hari umusanzu cyari ko harabandi bari gukorana ari kuri ya mwana arabica ayibereye mu kagoro mwakutama umwitege mu kagoro ya kagoro abasaza pita ngiye ni ibintu mubwiye ngiye nageze amahirwe yo kumva ku bintu bye ari karabica kabisa kandi nubwo ari bwice mwebwe gusa impuza mahanga ibintu bya gospel kabisa bambonye bimeze bitese Nyagitarama mwene wacu. Ufite none mu nyagitarama. Oya niyo ari ko. Yego. Uvi mushubara. Ubanza ari je wayire. Ubanza ari je wayire. Ako. Abaye kubaho abanyagitarama ubwo naba ndumuremye wa. Kanda. Ubuze ko pita avuye. Ni mushubara. Yo avuye. Kanda siyo se gusobanura filime. Eh. Gitarama nako azaho twagiye jo hundi byatoye no wabibona. Cyako zarantu siho. Byageze gute si gitarama. Bihorere byihorere byihorere. Eh. Uri hangwe impamvu ro kako n'umunyagitarama cyane. Ngo ni umugeza amakuru yose. Ndi the choice rayo. Ako muya gitarama arategura buri afite n'ubwenge bwe. Bani the choice rayo muri rock entertainment. Cyako zabibaza rye rock. Yarafite abapambe bagera nko kwicuma. Eh. Agindira n'abantu igihiriri. Ubwo se ni tupa kuciye hanga. Ibaze gasigaranye umuntu umwe niba sigaye bagenda. Nawe nuko ngo azi gukoresha kamera n'ama record. ubakuriye barayemeye ati urakuze mu gakino dufashe ugomba kwerekana ibyo ushoboye niyo mvuga utanatakara nibyo bavugaga ngo kuki yasigaranye wenyine ntaga njye wasigaye gusa nandi barahari ariko nyine umva ndi imbere wenda mu gake abantu baragura se kuri website cyane rwose ahubwo nawe dutegereje kuzagura ariko rero Kadafi nawe ari scam ugira Ize ufukwe gagaza ngo kampani ngo nimbe koranga ibintu byo kwimura abantu ngo nibiki nibiki irahari irahari Nese ubugira ngo ubundi ngiye kampani nyine twikwitwikira hita hazi ndi Ariko Irene abantu batuye Kabeza abantu batuye Kabeza barabizi urenze station SP Kabeza mu ruhande rw'iburyo bwawe hari umuryango munini cyane uva ngaho urutandabona urutino televiziyo ho gato hari ibyapa byinshi umukamezi.com Kigali delivery ari ikubiye ibyo byose byo kwimura nibiki kandi wana aba service mbamo nabazigura nk'abagura amasuka Kadafrika yaje kubona amafaranga yaje gukira yibagirwa no gukinga cyaka bise Kadafa meze neza ariko runarebye neza ubona ko Kadafa amafaranga musa ariko ngo bendingwa mumereye nabi inde the bendingwa mumereye nabi Kadafa barahanganye mu kwamamaza icyuma icyuma se tugakora muri sitirirwa cyangwa dukora muri tegisi bamwe ari abakora ibyuma ariko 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 akayinda ni kica kagira mu ariko ngo ngiye kukurya ukora iki urayikubita uyikubita iki Mimo kubita kumurizo. Ariko mane. Ufata fimbo. Eh! Ya we. Ngo chabana. Aya. Demo muri kona kiri. Nari ngiye kubyivanga muri kona ikakona wari umuntu mukura zaza byise. Nina game muri kora kigenduka gakeye se basi. Cyane. Ko abantu barimo kujya bava mu mashampanye bajya mu byuma. Oya nanga abantu bari gusobanuka. Turi guteza imbere ibyiwa. Ubu ukamaze icyuma nuko no gusobanuka. Edi ni Rwanda. Turi guteza imbere ibyiwa. Nese urajya kwamamaza za heki niki? Aya kadura bizi. Nago uri umuvugizi. Azaza byisobanura n'umuntu mukuru. Kibazo nyine nabwo n'ubu turi kunywa fimbo. Eh. Nari nzi kari cyayi. Iyi ni fimbo ariko undi wese wabigireye ikibazo. Nawe turi buvugire azaza byivugira rwose. Ubwo ni gucapa. Cyakoze byaza naje gusanga bamwe muri bari abahungu iyo ugize uvuga ni bavuga ngo yakwishyuye. Ngo ni team B.
akwa timu nta ama wareba timu ukabona ntani ngo wareba timu ukabona ntani yunze muri ya Prince Keys witwa Prince Keys yaratubwiye ati beri sagira timu ndavugana ni se nupfuje na muyoboke ngo timu indiringa byagera kumufunga Keys Keys naje gusanga agira umuntu n'umunyamunwa kurusha uko ari umuproducer kodo muri production abigiye utamutujwe da ariko yaratubwiye ngo yabaye mu blog Keys namubonye kwa Irene ndumirwa ya Keys yamenye ubwenge uramero damwigishije ubwenge Keys ariko mane ni umupeti rwagugira ngo uzime kwandika indirimbo rwagugira ngo uzime uzaje utumbagira karayifu cyangwa se niyo kanuni se ya cyane burango Rarege sangere metaro gusora hit za buri mwanya aravuga ati eh nakoze umunwa napfa aravuga ati buri miziki mbure n'umunwa buri miziki mbure n'umunwa nema mumaze gukuri the ben ukumva arishe yihuta ari ndavuga ngo the ben nta team agira hano dufite Kadafi oya rayigera uzi team nawe sura yamamaza urayamamaza ingwe se Ndaramamaza cyane. Atubwo team arayifite. Isura cyanjye muri ya team. Ngo team B. Umbe se turi team ingwe jini. Team ingwe sinaje nyuma ya team y'icana kirimba ngakinyuma. Yiwe. Yaza kumenya ko ibyo bintu bari kubivuga ni yari kwiba. Akadugiye uko komero dari kirara cyacu bana ari umuvandimwe kuva kera Melody nago nari muvuze eh sorry nani eroke bigeza hano uba kwihangana byanze hano umurara wacu kuva kera mero ubundi niba bitarukane rero eroke ni real abavuga tikirikirikiri umvisha umupampe wawe ari kuri gata icyuma cya muco n'ubu twari turi gusangira Jide Marakuja ni iki ngiki ni umuntu wacu kuva kera buriya kirakira n'ikirara cyacu kuva kera social media zitaraduka twinywera fanta tuganira turebera hamwe rero urumva yabigoye ubwo bibaye nk'uko amatima utoranye timu yatwayumvise bikakugira ngo umuntu ajye muri timu akenshi hari igihe timu ibimwishyura cyangwa se yashobora kumwishyura rero ngira ngo njye muri timu ahubwo njye ngira amaji yanjye urabona nka uri ji yanjye kuva primaire yego pita numuvandimwe mukuva nagera mu bintu by'uruganda bamura abajibanje nyine kuva kera niyo mbega icyo gihe ibyo bintu bisobanuye ko tujya tunasangira utuntu two tujide Marakuja bisobanuye ko rero ibya showbiz hari ntarugomba mbireba ngemba nirebera ngo abantu twababaranye twabanye igihe yewe nge bundi rega meze nk'abarabu bivuze ko umuntu agwaye ibiceza batuno nakazi nibyo nubwo ari umujama wawe ibi nakazi ikibazo se ko nange ari gembo nutwo kuri cyane nawangije na murindereka ngo ngambanire nk'umuntu nago bya Depende akagukubita imifunga ati rock nganye mfirozanye mabasa ugomba kujya umvuga no titaye komero dai cyane ngo ngire ngiye ibintu by'abahanzi nuko anabindi skora abantu bakora akazi nka ko satani yakoraga mu ijuru rwose urumva ariko ko rock urumva ko rock ibyo navugaga ari byo depute apa cyangwa gutepo troma turavuga abahanzi ukikanga cyangwa nta turoma ya mutera ntabwo byashoboka musa nta Kadafi we yarahari ahubwo ngiye ikintu nshaka kubaza wowe ntiwaba team Melody uyu akaba team The Ben kandi mugakomeza mukabana muri babiri team se ziki bose nge yaba umwe yaba undi bose mudukundwa ririmba none bose ni n'abaji banje tu eh Melody n'umuvandimwe kuva mbere y'intambara familye abana kuva kera nyine cyane kuva cyane numuvandimwe nyine birenze ibya industry n'ibi bya social media byo gutwika n'imbuga nkoranyambaga zitarazamenya muri twa nano wagiraga account Instagram itarabaga mu Rwanda n'ibiki n'iki Beni dukorera muri gym mu umuji wa fresh ntari buse nyine n'abantu banje ntabwo ibyo biko ariko Kadafi yakubwiye ati ngiye w'umuntu wanje n'uwo duhuje umurongo wo kunywa ingwe gym tugakubitwa n'iyo nkoni na confirm ariko byo tugeze ku cyo kugura siwe muhuriye mu kazi
abavandimwe no dore mu kazi muvandimwe no muri mu kazi ahubwo areba aka ka interview ambarenda mwana mu mantema se wabyumvise ko none abagaragu bawe babagura nuko numvise ngo nakimuva ahubwo niho turebera ubushobozi nimbuzi koko ko beat gomba kuba tayiga aho aho tukure ariko buri wa mugani ari inzoga ari na tayiga icyabanje ari ingwe na tayiga abanje no no bungu bukuntu byoroshye ngo tayiga ifite fimbo Ili kuchaping. Wenda, wenda, wachapa na kia chapa sinyo ni sinyizi. Ese, ura nanzi kwa chera wa hanzi wa sawafite kazi na kichi nyamasu. Kumvangu damu ni ngundi simba. Kumvangu njengu ni debene ni tiger. Harabandi bitu kwa gangu baachi ngumba ingwe ba diplomate ba ande bose. Meudi ichi nyamasu kwe ni. Kwa baziji yero ki. Njena nkunze kuba ndi muri zikaritsiye cyane. Nige babigerageje twagira mu bintu bya Bibiliya. Yiravuga ngo nuko Imana nyine yarukunye remye umuntu ariko yarabanje kurema n'izo nyamaswa n'ibiki. Remye umuntu yabwira ati rero bira byose naremye harimo n'inyamaswa n'ibiti igenda ubigenge. Uko Imana yavuze. Okay. The Choice Live.